mfite ishimwe buriya ni byiza gutekereza gukora igikorwa ukabona gisohoye haba hari challenges nyinshi ariko navuga ngo kuba twarapanze iyi tariki ya 31 uyu munsi tukaba turi gusohoka mu gitaramo cyabaye nishimwe rikomeye nyine yarengejeho bitabikwe no kuba bihari oya buriya ni wewe kabisa ariko bankoreye surprise great carpet n'abana bankoreye udushya twinshi ndabashimira cyane ko mugiye nabaga ndi gupanga bambaye hafi bakama affection kugira ngo bashe gukora igitaramo meze neza so oya mubwira kajambo keza mureba none se kahari Iyo atari mu muziki ara deprimayo n'ubuzima bwe kandi nkamushimira ko n'umugore w'igifaru ntabwo gospel bayiza mu bayibamo bayibamo ni life ni life nta munsi it's not a story to prove it's a life to live yeah amahoro niyo life yanjye kugeza ubu Bosco na amahoro njyewe ndi umukirisitu uhoraho muri New Life Bible Church wabonye nka performance ya The Sisters bateye ubwoba nk'abamarayika wagira ngo bageze buri munsi nicyereka yuko rero dukwiye kubaha ubuhanzi bw'umuntu n'umurongo abutwaramo tukawubahiriza kubera ko ubonye ko afite ubushobozi barusha na benshi cyane navuga tubona bagezwa muri iki gihe igitaramo cyiza cyane Imana ukuri icyubahiro wari wambaye neza mbere murakoze wahinduye wagangabona birasa neza kurusha ibyo uvuyeho no kubera Imana igitaramo cyubakubonye wakoze kumuriza kenshi cyane ni igitaramo cyagukoreye imbaraga zingana ni nyinshi kubera ko Imana iyiguhaye igikorwa ngukoreye iguha n'imbaraga ndashima Imana ko yabikoze binyuze muri njye abantu bakoze performance nziza bose ariko by'umwihariko n'indabo ni njyewe witunguye Tonzi ukurikije uko witeguye nuko konseri yagenze ni iki cyangwa se n'ishimwe ufite ku Mana kakanya ya mfite ishimwe buriya ni byiza gutekereza gukora igikorwa ukabona gisohoye haba hari challenges nyinshi ariko navuga ngo kuba twarapanze iyi tariki ya 31 uyu munsi tukaba turi gusohoka mu gitaramo cyabaye nishimwe rikomeye twagiye dukorana ibiganiro byinshi ariko tubikora tudafite amahirwe yo kuba turi kumwe n'umutware wawe for the first time in history muri kumwe n'abantu muri frame banze igihe ikintu bivugaho ndamushimira imbere yanyu Imana yamushoboje iki gitaramo kigende neza binyuze muri Alpha Entertainment yarahabaye aradushyigikira byose bigenda neza Imana imuhe umugisha cyane abantu bahageze barebye umuteguro wari uhari baravuga ati rwose bo yikoreraga nyine yabikoze nkaho yikorera hari ibintu ubonaho yazanye byabaye nko gukabya nyine yarengejeho bitabikwe no kuba bihari oya buriya ni wewe kabisa ariko bankoreye surprise great carpet n'abana bankoreye udushya twinshi ndabashimira cyane ko mugiye nabaga ndi gupanga bambaye hafi bakama affection kugira ngo bashe gukora igitaramo meze neza so oya mubwira kajambo keza mureba none se kahari Tonzi ni iki kintu cyagutunguye urumva umuntu aba yateguye aba afite expectations yategura ariko hari n'ikindi kintu kiba kigasa nkaho kimutunguye wowe muri concert cyangwa se muri stage mu bantu ni iki kintu cyagutunguye natunguye no kubona abantu bose baje abantu ingeri zose abo nta azi inshuti zanjye Imana njyanejeje uyu munsi hari ibintu byinshi cyane ama event menshi imibatizo kuri pasika mafamiye PK arena hose ariko kugira ngo abantu bangana gutya baze kubwa respect no kuri respect nayo ndababwira ngo Imana ishimwe ko mwatwubahishije kuko byashoboraga ko twari kuza tugasanga sari idahari ariko hatarimo abantu ariko abantu baje tugira ibihe byiza umuntu wese waje yumve ngo respect ndabaza ikibazo kimwe arufa nubwo wenda atamenyere kamera ndetse nibyo kuvuga atamenyere ariko anyemere cyo agisubize iyo ubonye Tonzi umugore mwiza Imana yaguhaye yarabashije guhatana muri iyi myaka yose irenga ntekereza 20 irarenga umaze muri iyi industry ndetse n'indi myinshi mumaranye mubana agakomeza uyu muziki ubona ari iki cyabimushoboje ikintu cyabimushoboje cya mbere nuko akunda Imana kandi kuririmba ni umuhamagaro we ntabwo ari ibintu ashakisha ni ibintu bimurimo ahubwo iyo ataririmbye ara deprime burya se cyane iyo atari mu muziki ara deprimayo n'ubuzima bwe kandi nkamushimira ko n'umugore w'igifaru umugore w'igifaru utajya ucika intege cyane kipironi turi kumwe inyuma ntabwo bikugora kwinvestinga cyangwa se kumushyigikira muri uyu muziki
usa nkaho utinjize ibyo usohoye bitangana n'ibyo byinjize iyo uri gukora ibintu ukunda ntagubona nta kintu utegereje icyo utegereje ni ibyishimo umuntu yagize hano muri sale numunezero amafaranga za nyuma ushobora no kuyabona menshi ariko ntunezerwe ariko nanezerewe ko performance yakoze yazanejeje cyane iko ubuntu babiteguye nge nateguraga imwe n'abategura ibindi so surprise nange nabonye ni nyinshi cyane Tonzi gute kubona hari umuntu twari tuhagararanye ambye aturane we mugabo washatse urimo kubona performance mu fasho wakora imeze kuri ya ukabona abantu baje ari benshi baje ku gitaramo cye bigutirishema gute wowe wiyumva gute icyambere cyime Imana ko ni Imana ibidushoboza ya ntaga ari umuntu kubgawe kubona waje hano uri muzima uhumeka ntaga ari kubgawe no kubgimana icyambere dushima Imana icyakabiri nkamushimira ko ari umugore ukunda ibyakora umugore w'igifaru utagicika intege uhura n'ibigeragezo byinshi ariko akabisimbuka so murakoze cyane Tonzi the sisters amajwi nk'ay'abamarayika ni imyiteguro y'abatwaye igihe kingana iki tumaze amezi abiri twitegura ariko ngimaze amezi atatu ya tumwe na timu kugira ngo dufate umwanya wo gusenga kuko iki kintu ntago ari ukuvuga ngo ni ukuririmba gusa oya ni igihe cy'Imana twafashe igihe gihagije cyo kuba hamwe dusenga tukishima tugasohoka mbese respect icyubahiro cy'Imana cyahereye behind the scene uyu munsi twakibasha yarinze tumaze hafi amezi abiri turi hamwe reka tugushimire cyane ku mwanya mwiza reka twizere ko nyuma ya respect hari ibindi bintu uteganyije abakunzi bawe sinzi okay Emabre from iri hano amatablo ibintu bitandukanye byakozwe numuhanga cyane Emma, congratulations. Thank you. Now you're going to surprise and I'm going to get a concept. You can check out what you're going to do. You're going to do something. You're going to do something. Your concept is going to be Aishira. Wow. So. Na how Mujisha, where you call my your lift. Yes. Lift yera. Lift yera. A whole lift. Yeah, a whole lift. Concert wayibonye ute nubwo wenda uri musaze numubere niba ari akadefo niba ari ibyiza wabonyemo ubitubwire imbere y'itangazamakuru cyangwa imbere y'abakunzi be concert wayibonye ute muri rusange nk'umuntu uzobere no mukuyategura ntabwo mvuga ko yakoze ibintu by'igitangaza kuko ari mushiki wanjye kuva kera kiri n'umwana agifite n'imyaka ibitangaza ni ibintu bye ni ibintu bye ni ibintu bye yakoze concert ya mbere afite imyaka 7 12 hari bwa mbere dukorana concert muri Saint André so ari we guest 93 turi kumwe ari utuyoboye so rero kuba uyu munsi muri 2024 yakoze concert nkingiye nufuka ko umwaka utaha bizagenda byisumbura kugeza igihe tuzatukura noneho muri sky ufite abana batishima barabana batuje igihe kinganiye nta birenze ni lifestyle twe tuba mu kuramya Imana mu mashimwe tuzi ko byose abana bacu nibwo buzima bwo gusenga bwo gushyigikira bwo kubatoza Imana so nta wabonye ko ntagari ibintu bashakisha niko mu rugo tumeze niko mu rugo tumeze ko tuzi ko ibyo dufite byose ari Imana thank you so much Imana ikagurira umuntu usabana na rugo muyatumye vuba cyane thank you Bosco wimbisha ute uyu munsi kuba uri muri respect no gushima Imana ibintu by'Imana se biba biri hejuru ntago wabona yeah ejo ndo batangaje ko uri kuza muri gospel nibyo cyangwa byari ukwiganirira ago gospel bayibamo ni life ni life nta munsi it's not a story to prove it's a life to live yeah so Bosco amahoro ni yo life yanjye kugeza ubu Bosco amahoro nani kintu utara amahoro ibyo byose abantu bitegereye imiziki ya Bosco ntago nje ntago cyakora ifata mu buryo bwo kwitegura imiziki ya gospel bitegure changes zo mu buzima bwa niyo cyane cyane bitwa kwanjye ninjye akenshi ni ibyanjye ni changes zanjye z'ubuzima
career wenda kwera ko career ari part ya life yanjye ahubwo abantu Bosco abantu bagiye bakurikira indirimbo za n'ubundi nyinshi ni indirimbo wumvaga zimo ubutumwa wumva ko n'ubundi empowering abantu ubwitandukanyiriza bari ire none mu ndirimbo zabo uri gusohora basoje itandukanye ni igisobanuro cy'ibyo nari ndimo nibindi ngiye kugira iritsi zibishye ngusonje ubona mukwiye kujya muhabwa umwanya muri no bitarama ubwo bande abakomedi yego ntekereza ko si kudahabwa umwanya ahubwo ntago ariyo umukomedi waba ukora ushaka hari gospel agakora comedy ya gospel nabyo nta kibazo ntekereza ko yahabwa umwanya n'ikimenyimenye ntekereza ko ni club tarigeze gukora yitwa life is fun yari gospel comedy content kandi abantu baraje byagenze neza nuko wena nta uri declara ngo avuge ngo ngiye ndu munyarwenya ukora gospel ako hari nawe yahabwa umwanya ndumva nta kibazo cyese nimba bitemewe kuko simfite amakuru menshi biremewe uheruka mu rusengero materano ryaye kabazo kamati rero ntago se oya ntago acegeye kinini ahubwo ngewe ndu mukirisitu uhoraho muri New Life Bible Church cyicukira ariko nk'iyo mbonye umwanya ho kwa gatata kenshi nteranira kuri hano kwa ma sengo mu gatatu mu kabiri cyangwa nabonye umwanya aho wabatirijwe n'ihese oya nabatirijwe iwacu Kayonza ariko na za Sunday school ni korari yacu oya ndaye muri korari yitwaga ubutamwa bwa Yesu ibintu by'ubutama ubutama bwa Yesu batwitaga ko ari mu karunyiri y'abashyitsi badukiraga haje abashyitsi b'imena tugacimbe gusa turi indirimbo tunyuranye ariko bagaseka nuka bakatwita udutama twa Yesu umukoreji wawe yatwaye awadi ikomeye muri Afurika uriyumva gute pendo ni ibintu byiza kubera yuko ni ladies in media ni gahunda ni ubwa kabiri awadi itanzwe no gushimira abagore cyangwa abadamu bari mu itangazamakuru ndishimye cyane rero ni ibintu byiza yarabikwiye cyane uko mukorana oya ubwabyo ko yarabaye nominated nuko sibambaje bajya kumunominatinga babonaga ko nari mu babikwiye rero yarabikwiye cyane yarabikwiye twaye n'ubwo butumwe mugenera I'm very proud of her kandi ndishimira yuko niyo recognition ahubwo byakaba ari mwe mwabikoze mbere yabari mwaka imwe arabikozaho mu Rwanda mbere yabari yabo hanze ibaze kwabonye mu bushobozi kandi iyo myaka yose amazenga 11 mu itangazamakuru yarasavuga ngo industry ya hano mu Rwanda Jafet ni iki kintu utahanye cyangwa se ikintu wishimiye muri concert ya Tonzi ya respect ikintu cy'ambere no concert irimo umuteguro ku rwego rwo hejuru ubona yuko ikindi ngira ngo nizemo yuko si ukuvuga ngo umuntu afite indirimbo zigezweho cyangwa ngo afite ibikorwa bya hafi cyane wabonye nka performance ya The Sisters bateye ubwoba nk'abamarayika wagira ngo bagezwe buri munsi nicyigaruka yuko rero dukwiye kubaha ubuhanzi bw'umuntu n'umurongo abutwaramo tukawubahiriza kubera ko ubonye ko afite ubushobozi barusha na benshi cyane navuga tubona bagezwa muri iki gihe rero nkunze ko harimo umuteguro ibintu byari bipanze neza sound ya screen nimba ari uko ari alpha entertainment ubonye ko ari ukwikoreramo yikoreyemo cyane yikoreyemo byari ibintu byiza kuba hajemo n'abayobozi mu nzego z'ubuhanzi nikerekana yuko harimo abakomedi nabonye bandi ba craft nabonye abayobozi bandi abanyuma abahanzi bari nisano nikerekana yuko harimo support n'ikimenyetso cyiza ngewe ntago wabyumva utarajya kuri stage ngo ubone abantu gitaramo mperuka kugira Tonzi yari ahari babwiza bari bahe n'abari bamwumva ndishimye cyane rero byanyubatsemo yuko mugembo nyumwanya ntashobora gusiba igitaramo cya mugenzi wanjye ese buri umukomedi uvuye kuri stage ni cyake n'abashima Imana cyangwa se umukomedi uvuga ashima Imana yuko abantu basetse iyo batase oya urahari revu geraho kanwereka ubwo ntago nyimpangayikishwa nuko abantu badaseka mpangayikishwa ahubwo nuko bashaka kuseka ariko atari nk'uko nabishakaga rero igihe kigera ibyo bintu ukabira nk'uko ubu ubutunzi yaririmba mwahaguruka mutahaguruka we yari kuderivaringa uko yari yabipanze rero ni ama etape munagenda acamo gake gake reka tugushime cyane ku mwanya mwiza uduhaye urawene nitwongera kugira amahirwe yo kubana tuzagana birambuye ho nabonye muri gospel harimo abantu beza kandi benshi ndi kubitekerezaho ko nawe se ugiye kuza mbere niyo Bosco ejo nawe yidekaraye ko yaridekaraye medi yaridekaraye nese muri uko bintu tuzasigara niho kurikiyeho ndaza kwidekarara pe Clapton ngo ni kwidekarara nangahe
kwidekara no ubu eh no ubu yes rwose nta kintu barimo gufatamo ateze yego ateze amazi cyari kwakira eh cyane nanye ndi kubitekerezaho wow ni karibu cyane merci thank you so much you're welcome yeah.